Mugoro mwiza abakomeje gukurikira BTN TV mu mwanya utandukanye twagiye tubana mu biganiro byacu uko bigenda bikurikirana kandi tukaba twizeye ko mumeze neza aho muherereye mu bikorwa byanyu bitandukanye mu muryango mu kazi abari kuruhuka n'ibindi nk'ibyo hanyuma tunejejwe nuko mu mudukurikiye mu biganiro byacu nyine nkuko mbivuze ibiganiro bigenda bigaruka ku buzima bw'igihugu bikagaruka ku buzima bw'umuryango ubuzima bw'imibereho yacu ndetse n'imibanire ya buri munsi tubahe rero ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ikiganiro tugiye kugirana ikiganiro cyihariye tugiye kugirana n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye biza kugaruka ku nsanganyamatsiko y'ubuzima bw'umuryango ubuzima bwacu bwa buri munsi hanyuma abatumirwa bacu dufite uyu munsi turaje kubabwira murabizi ko mu myaka muri uyu mwaka turimo cyane cyane mu ntangiriro zawo isi yose ndetse n'igihugu cyacu twugarijwe n'icyorezo cyangwa se icyago cya coronavirus aho abantu batandukanye ubuzima bwabaye busa naho buhagaze akazi kakagorana gukora bikanga ndetse twagize n'ibi bikomeye byo kuba turi mu rugo aho abantu bose batashoboraga gusohoka ngo bajye mu kazi ka buri munsi ibi rero byagize ingaruka zitandukanye ku buzima butandukanye birumvikana bw'igihugu hari ubuzima bw'ubukungu hari imibereho y'abaturage ariko cyane cyane byagize ingaruka ku bantu bari basanzwe bafite amikoro adahagije atari menshi abo tuba tuvuze cyane cyane niba abantu bashobora kuba bakeneye kurusha abandi babandi bari mu cyiciro cya mbere cyangwa se icya kabiri cy'ubudehe nk'uko byitwa mu Rwanda twashatse rero kumenya cyangwa twashatse kumenya icyakozwe kuko mu ngamba zagiye zifatwa mu bisubizo by'ibibazo byari biriho hafashwe ingamba yo gufasha abantu bagiye bagirwaho n'ingaruka n'icyo cyorezo cya coronavirus ndetse bigera no kuri babandi bakeneye cyangwa se bababaye kurusha abandi hari inkunga zagiye zitangwa hari ubufasha bwagiye buhabwa abaturage muri ibyo byose byagiye bikorwa hirya no mu gihugu hari uko byagiye bikorwa niyo mpamvu umuryango Transparency International Rwanda umuryango wo kurwanya ruswa ndetse n'akarengane ukora mu Rwanda wagiye ureba ibyakozwe n'uburyo byakozwemo birumvikana niyo mpamvu uyu munsi tubafitiye abatumirwa batandukanye barimo urwo rwego cyangwa se uwo muryango uharanira ukuri ugashaka gutandukanya abaturage abanyarwanda na ruswa ndetse n'akarengane ni muri urwo rwego rero dufite Apollinaire Mupiganyi akaba ari umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango wa Transparency International Rwanda ntabwo ari we wenyine ahubwo buriya mu nzego z'ibanze nabo nibo bagiye bashyira mu bikorwa uwo murimo wo gufasha abantu batandukanye bagizweho ingaruka na coronavirus niyo mpamvu muri studio zacu z'uyu munsi mu kiganiro cyacu turi hamwe na Saidi Siwomana akaba ari umuyobozi ushinzwe igenamigambi ry'inzego z'ibanze mu kigo cy'igihugu gishinzwe imikorere cyangwa se iterambere ry'inzego z'ibanze aricyo Roda reka rero bombi tubakire muri studio za BTN kugira ngo tugirane ikiganiro tugaruke kuri ubwo buzima bw'abavandimwe bacu imiryango yacu abandi bantu bafite ubuzima bukakaye ariko bagiye bafashwa kugira ngo bivane mu kaga cyangwa se mu ngaruka za coronavirus reka tubahe ikaze rero muri studio za BTN murakoze cyane duhere kuri Apollinaire muradusuhuza birumvikana hanyuma munatubwire uko ibintu bimeze muri iki gihe mu muryango mu cyane cyane kuri abantu bagize ibibazo bikomeye bari batishoboye n'ubundi murakoze cyane reka ntagire nshimira ubuyobozi bwa BTN bwadutumiye muri iki kiganiro nshimira n'abafatanyabikorwa ba Transparency International Rwanda by'umwihariko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu na n'inzego zishamikiyeho Roda kuba nanone bemeye kuza kwifatanya natwe muri iki kiganiro nk'uko mwatangiye mubivuga rero mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka nibwo kuko icyorezo cya coronavirus cyagaragaye bwa mbere mu Rwanda cyaje gitunguranye kuri bose nibuka ko twese kimaze kugera mu Rwanda habaye ingamba zikakaye zisaba abaturarwanda bose ariko ntabwo ari u Rwanda gusa n'isi yose kuguma mu rugo icyo cyorezo rero kubera izo ngamba zafashwe zo kuguma mu rugo hari abo byagize ko ingaruka birumvikana byagize ko ingaruka
ariko nanone ka tubirebe no mu buryo nakwita bwiza bugaragaza wenda ikintu kidasanzwe ki umuco udasanzwe uranga abanyarwanda habaye icyo izo ngamba zo kuma mu rugo abantu cyane cyane babeshwagaho no kurya ruko bakoze banyakabyizi nk'uko dukunze kubita abenshi nabo tukaba tubasanga mu kiriya cyiciro cya kabiri cyangwa se cya mbere mu byiciro dufite by'ubudehe uyu munsi nk'uko tuza kubigarukaho byiciro by'ubudehe biro biravugururwa ngira ngo uko ni no gusembura icyo kiganiro kuko ngira ngo nyego nyamukuru ni ukuza kuganira ku byiciro bishya by'ubudehe biro bitegurwa hari byagezeho ingaruka ariko twashimye ingamba zafashwe cyane cyane Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'abafatanya ibikorwa bayo kutekereza cyane cyane abantu b'abanyantege nke babaho ariko bakoze imiryango itegamiye kuri Leta na Transparency International Rwanda ariko natwe nk'abanyarwanda natwe ntabwo twagumye ngo turebere ngira ngo urabizi mu midugudu itandukanye cyane cyane nk'imidugudu yaho hari abantu babaga baruko bishoboye ariko n'ahandi hose abanyarwanda bafatanye urunana ni bya biri nyine abanyarwanda bakunda no kuvuga bati byago ntugahere ariko ntugahoreho cyiza cyakona virus cyatumye dushimangira cyangwa se ubufatanye cyangwa se gufatana mu mugongo kufatana urunana cyane cyane mu bihe bigoye byaragaragaye mu banyarwanda navuga ku rwego rw'umudugudu ku rwego rwa leta yateganije inkunga zo gufasha abatishoboye imiryango itabikamiye kuri leta abikorera byagaragaje ubufatanye n'ubumwe cyane cyane mu bihe bidasanzwe iki rero ni ikintu twakwishimira ariko nanone ni ikintu kitwereka ko no mu bindi bihe bidasanzwe nk'ibi ngibi abanyarwanda twiteguye ariko ntabwo twavuga ngo uko twashoboye gukusanya imbaraga hari abo byakomeje imibereho nyine yakomeje gusharira aha reka wenda turaza kugira turebe niba hari iki gikenewe ku rundi ruhande dufite Sibomana Said akaba ari umuyobozi ushinzwe igenamigambi ry'inzego zibanze muri Loda nk'abantu bakurikiranye iyo migendekere cyangwa uko byakozwe muraza kutubwira izo mbaraga zavuye mu bona byarakozwe bite kandi tubonera ku kazi murakoze reka mbere ya byose nange maze shimire BTN ndetse na Transparency International yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire n'abanyarwanda ku bibazo bitandukanye ariko tuza no gushimangira cyane cyane ivugururwa ry'ibyiciro by'ubudehe nk'uko wari umaze kubivuga muri iki gihe cya COVID umuryango nyarwanda wariyubatse wongeye kugira imbaraga no kwerekana yuko dushoboye kandi turiho kandi dushobora gufatanya tukaba twanakemura n'ibibazo dufatanije nk'uko wabivuze COVID yatumye hariho imiryango ihungabana hariho kubera ko hari yabeshwagaho n'umunsi ku munsi kubera ko yakoze hariho imiryango yabagaho ari uko yatekeraga cyangwa wavanyeho ubundi buryo butandukanye ariko kino gihe cyabaye igihe cyaho mu midugudu mu masibo twongera tugasubira inyuma twabanga ariko ntitubayeho gute abanyarwanda bafite ubushobozi bukeya bakamenyekana abafite ubushobozi bwinshi bagafasha ubushobozi bukeya nanone leta izana n'inkunga yayo kugira ngo ifashe abandi kuko bigaragara yuko batishoboye cyangwa ubuzima bwabo bwahungabanye kurusha abandi ibyo byakozwe mu mujyi wa Kigali bikorwa mu turere dutandukanye kugira ngo abafite ubushobozi buke barengerwe ariko icyo twishimira cyane naho mu midugudu mu masibo abaturage aribo babyibwirije bakabikora bagafasha bagenzi babo ntekereza yuko ari nabyo binashimangira n'impamvu koko y'ubudehe impamvu y'ubudehe ya mbere ni iyo ngiyo kuvuga ngo ni cohesion sociale social cohesion bwa bufatanye aho turi mu midugudu yacu mu masibo yacu turiho ubuhe buryo abafite ubushobozi bagafasha abafite ubushobozi bukeya abafite ubushobozi bukeya nabo bagaharanira kwiteza imbere kugira ngo batazakomeza kugira ubwo bushobozi bukeya ariko na leta nanone ikagenda nayo yunganira abo mikoro makeya nibyo ariko ntekereza ko ubwo bwishakemo cyangwa uko kwishakamo ibisubizo kw'abanyarwanda
ni intambwe tumaze gutera kandi abantu bose ba Rwanda tuzi n'abandi bazu Rwanda n'icyo batuziho bazi ko twishakamo ibisubizo iyo ngingo nituza kwitindaho ariko iyo umunyarwanda yumvise transparency aravuga ngo buriye hari jisho ryarebyeyo turusha kubaza umuyobozi mukuru wa umuyobozi nshingo bikorwa wa transparency muri uburyo byakozwe haba hari akantu mwamwarabonye mukavuga muti ngira gute ngira ngo murabivuze ni mwebwe mubikomojeho nta byera ngo de ariko tujye gushyira ku munzane twavuga ngo intego igihugu cyihaye cyayigezeho ariko nanone n'abandi batakoraga ibyo bagombye gukora cyane cyane bashyiragamo amaranga mutima niba hari imfashanyo igomba kugera ku bagenerwa bikorwa babandi nyine babaye cyane kurusha abandi bashyira amaranga mutima abaturage b'abanyarwanda turabashimira cyane turabashimira nka muryango Transparency International Rwanda batanga amakuru ntabwo umunyarwanda muri iki gihe akemera kurengana ngira ngo n'abadukurikiye cyane cyane nk'aba mu nzego z'ubuyobozi iyo ukoze ikintu wibwira ko umuturage aza guceceka hasigaye hari uburyo butandukanye ikoranabuhanga za social media Transparency International Rwanda dufite amashami mu ntara zose dufite abakorerabushake ariko n'inzego z'ibanze nazo zireberera abaturage iyo hari utannye umuturage akagezaho ikibazo arakurikiranwa ntabwo rero twavuga ngo byabaye byakozwe neza 100% ariko twavuga ngo niba byarakozwe neza hejuru ya 90% twavuga ngo hari icyo twagezeho ariko nanone uko twatangiye tubivuga muri iki kiganiro hari ibyo abaturage bagiye bageza ku nzego bigakemurwa ariko nk'uko mubizi n'ubu turacyari muri iki muri ibi bihe bidasanzwe bya COVID igihugu cyagerageje gushyiramo imbaraga kugira ngo koko ubukana bwayo bugabanuke akaba ariyo mpamvu Transparency International Rwanda muri uku kwezi kwa munani twatangiye umushinga wihariye wo gukusanya amakuru cyane cyane turashaka kureba hari ibyo amakuru twagendaga twakira ariko mu buryo bwa gihanga mu buryo bwimbitse twashatse kureba ese ibyiciro abari mu cyiciro dusanzwe tuzi cyo hasi cy'abanyantege nke n'ubundi bari basanzwe bafashwa n'igihugu cyacu kugira ngo bizamure mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri kugira ngo ariko nituza kubigarukaho turaza kubigarukaho birumvikana ariko mbere yuko tuva kuri iyo ngingo yo guhangana n'ingaruka z'icyorezo cya coronavirus zagiye ku bantu batandukanye ariko kandi hari igihe umuntu ashobora kumva tuvuga ngo turi kureba guhangana n'ingaruka bakagira ngo icyorezo cyaragiye reka ngaruke kwa Saidi uyu munsi ubutumwa mwaha abaturage kuri ari uguhangana n'icyorezo ndetse no guhangana n'ingaruka zacyo bwaba ari ubuhe kugira ngo tuze gusimbukira kuri ya ngingo mwashatse kuvuga y'ubudehe urakoze ngira ngo nk'uko mpiganya yaramaze kubivuga turacyari ku rugamba nitwirare nk'abanyarwanda n'ejo bundi cyangwa ejo nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yabigarutseho abwira abanyarwanda yuko dukwiye gukaza ingamba kugira ngo twirinde kino cyorezo cya coronavirus ikibi cyacyo ni uko cyandura vuba kandi kikagira ahantu henshi kandi kikagira ingaruka zitandukanye ni ukuvuga ngo dukomeze umuheto tugube ku rugamba rwo kurwanya kino cyorezo cya coronavirus nibwo butumwa bw'ibanze icya mbere amabwiriza aranahari n'ubutumwa burahari twirinda duhana distance intera hagati y'abantu twambara agapfukamunwa kandi dukomeza gukaraba intoki inshuro nyinshi zishoboka ubwo nibwo butuma yaba ari nyakubahwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yatanze yaba ari natwe turi hano dukwiye gushyira mu bikorwa kugira ngo dukomeze kurwanya icyorezo cya coronavirus hanyuma hari ubwo umuntu ashobora kuvuga ati gushyira mu bikorwa izo ngamba hari abantu bashinzwe kubireba hari abantu bashinzwe gukurikirana hari ujya kwambara agapfukamunwa kakambara avuga ati polisi itambona mbese ibintu nk'ibyo umuturage uruhare n'uruhe mu kurwanya iki cyorezo kandi no gukomeza guhangana n'uko kidakomeza gukwirakwira cyangwa ngo gitume abanyarwanda basubira mu rugo ngira ngo ubutumwa ku muturage cyangwa icyo akwiye gukora byo birumvikana kuko ni ikintu kigera ku muntu ku giti cye mbere yuko kiba kigera ku banyarwanda bose cyangwa ku benegihugu kigera ingaruka za mbere ku muntu ku giti cye ingaruka za mbere
zo kuba utasohoka nkuko twari tumaze igihe kinini tumiriguma mu rugo zo kudakora akazi zo kubura ibigutunga rimwe na rimwe kwera no kuba ngo ikingenzi cyambe no kwashyiramo ngo nirinde coronavirus ariko nanayirinde nabandi iyo niyo ngamba ya mbere buri munyarwanda kumba kugiriye ikabi yanjye ikabi yawe ikabi ya twese birumvikana rero umuntu ukurikiye BTN TV tumubwire ngo muri iki kiganiro uhakure isomo rikomeye ariko kandi unazirikane ko icyorezo ntawe cyagiye turebye nabi gishobora kudusubiza aho twavuye cyangwa kikaba cyatujyana kuri yaho kandi inzego zitandukanye z'urwego z'igihugu zigenda zibivuga zinabigarukaho abatumirwa bacu rero uyu munsi yaba Said Sibomana akaba ari umuyobozi ushinzwe igenamigambi ry'inzego zibanze muri Roda urwego rushinzwe kurebera nyine izo nzego yaba ndetse na Apollinaire Mupiganyi akaba ari umuyobozi nshingwabikorwa wa Transparency International bagiye bakomoza ku kintu cyitwa ibyiciro by'ubudehe. Ibyiciro by'ubudehe ni amakuru maze kumenyera cyane nk'abanyarwanda buri muntu wese nibura iyo umubajije arakubwira ati ndi mu cyiciro iki ngiki ndi mu cyiciro cya mbere ndi mu cya kabiri ndi mu cya gatatu yewe ndetse n'umwana muto yabikubwira cyangwa se akaba afiteho amakuru nubwo yaba atuzi mwabyumvise rero ko mu gihe cya vuba ahangaha hatangiye gahunda yo gushyiraho ibyiciro bishyashya gushyira abaturage mu byiciro bishya nibyo tugira ngo twinjiremo turebe ngo mbese ibi byiciro bije kubera iki bije gusubiza iki kibazo biteye bite amakuru azava hehe ntabwo tujya kure rero ndahita mpera kuri site ibi byiciro by'ubudehe ubundi kuki byabayeho hanyuma ubigiranje nibyo twari turimo mu minsi ivuyeho kuki haje ibindi bishyashya kugira ngo nibishoboka tuze no kureba imiterere yabyo urakoze cyane ngira ngo ntago biza kongora kwisobanura kuko watangiriye kuri coronavirus kamera inyuma gatoya mu mwaka w'ibihumbi bibiri u Rwanda rumo kuva mu bihe nakwita bya urgence ibihe by'amage turimo kugira mu iterambere rirambye igihugu cyatekereje uburyo butandukanye abanyarwanda baravuye impande zose ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi hari ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo rero tubashe kujya mu iterambere hagomba kubaho ingamba zifatanya cyangwa zikomatanyije ibihe turimo kuvamo ariko n'iterambere niho hambere twatekerezaga tuti kugira ngo tumenye umuryango nyarwanda twakora iki kugira ngo tumenye uburyo bariho uburyo batekereza uburyo bashaka ko iterambere ryabo ryabo niho haje iyo filozofi cyangwa ideology cyangwa iyo gitekerezo cyo kuvuga ngo reka dushake mu banyarwanda n'ikibundi cyabahuzaga bagakora mu buryo butandukanye kandi bw'ubufatanye mu ndimi z'amahanga bashobora kwanga ni social cohesion ni gutye twakongera tugasubiza tukunga umuryango nyarwanda ni gute njyewe wowe mu buryo turiho butandukanye twakongera tugakorera hamwe kugira ngo tuzamure umudugudu wacu tuzamure isibo ryacu muri bimwe biva ku muco nyarwanda naho byatwerekaga yuko ubudehe aho abanyarwanda rimwe na rimwe bafatanyaga haba ariho umunyarwanda runaka wagize ibyago inzu ye ikangirika igasenyuka igatwarwa n'imvura cyangwa igashya bashyiraga hamwe bakamukorera bakamuha umuganda cyangwa se niba afite ubushobozi bukeya umurima wanjye ukaba ugiye kurara ntabashije gutera imbuto kubera ubunini bwayo cyangwa imbaraga zanjye narwaye abo duturanye abaturanyi bagashyira hamwe bakamfasha bakabubyizi nanjye nkabasha gutera imbere nkabasha kugira umusaruro muri icyo gihe cy'ihinga ibyo rero nicyo bitaga ubudehe naho ijambo riba ari kuvuga ngo ni gute hamwe twafatanyiriza hamwe ariko tugamije iterambere ryanjye nk'umuryango ryanjye nk'umuntu ariko ryacu nk'umudugudu ryacu nk'aho turi niho rero mu ibihumbi bibiri na kabiri abanyarwanda twavuze ariko turi mu bihe byiciro turi mu bihe byiciro by'ubuzima bumeze gute by'imibereho yacu by'ubuzima turiho icyo gihe niho abanyarwanda benshi bagenda bavuga ati dushake ibyiciro bitandukanye tuzenguruka igihugu cyose dufatanyije kugira ngo ariko ubundi umuntu ukennye cyane bamwita gute yumva gute bamusobanura gute niho twaje kubona ibyiciro bitandatu byari bifite n'amazina icyo gihe ayo mazina y'icyo gihe bitewe n'ubushobozi bwari buriho n'uburyo bwari buriho hari ubwo wasangaga ariko babyumva ariko uko iterambere rigenda riza ayo mazina agenda agaragaza yuko ateye ipfunwe hari ubwo avugaga nk'icyo gihe ati rwose njyewe ndi umu
ubutindi hari bitwaga bahanya ayo namwe nabandi babivugaga bahanya kuko arimo babagaba bavuga ati rwose ngende umuhanya akanabivuga cyangwa ndu mutindi ariko uko ubuzima bugenda bihinduka amashuri agenda atera imbere ubukungu bw'igihugu butera imbere byaje bikajya bakatwa urangitira icyo mutindi aho kugira umutindi kare mutindi mu mutima wenda wanyita umukene ariko ntiwanyita ayo ayo iryo zina iyo buri gihe uko imyaka 3 yashiraga cyangwa imyaka hagati imyaka 3 n'5 byongeraga gusubira mu baturage tukongera tukabaza tuti nibyo mwishimiye muri bino byiciro byadushyiraga mu buryo nibiki mutishimiye kugira ngo tubashe kuvugurura ariko cyari kigamijwe nkuko nagisubiragamo no kuvuga ngo ese abaturage turiyumva gute byadufasha gute kugira ngo twishakemo ibisubizo dore 5 muri twebwe bafite ubushobozi ariko dufite 3 bakiri inyuma twafatanya gute ibyo byiciro rero byari byiciro bishingiye ku baturage biri ku baturage biri ku mudugudu biri mu kagari uburyo abanyarwanda bagenda bafatanya no kwifasha hanyuma mu 2015 haba ivugururwa by'igiciro by'ubudehe ariho navugaga yuko ama bamwe mu bazina bavugaga batamazina ntaga ryoshye ntaga meze neza turavugurura ariko mu kuvugurura tuvanaho amazina dushyiraho noneho icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri ari nabyo byari bihari ubu ngubu ubu budehe bwagendaga budufasha mu igenamigambi wenda navuga nti umuntu yavanga ariko igenamigambi ubudehe bwabafashaga gute iyo twamenyaga tuti mu kagari runaka mu mudugudu runaka hari abaturage bakennye kurusha abandi byadufashaga kumenya gahunda zitandukanye za leta zishobora kuba zajya muri icyo gice kugira ngo tubashe kuzamura n'abandi bafite amikoro makeye bafite ubushobozi bukeye ariko nanone iyo twabonaga hari nk'abatandatu bashoboye kuba bafasha abandi twabakanguriraga kuvuga tuti nimufashe abangaba ariko bakwiye gufashwa muri ibi ngibi koko ari byo bagaragaje bakwiye gufashwamo bakwiye gutezwamo imbere ariko byongeye amakuru y'ubudehe yadufashaga no mu bindi zindi gahunda za leta kuko twabashaga kumenya ngo n'abana bangahe batabasha kwiga icyo gihe ministeri y'uburezi igahera aho ngaho igafasha abo bana batari bakubasha kwiga cyangwa se biga bisubira twagushobora kumenya ngo ni bangahe abana bibana abana batagize amahirwe yo kuba bari kumwe n'ababyeyi babo bibana wa muryango nyarwanda wa mudugudu ukabasha kumenya bati uriya muryango w'abana bibana twawufasha gute twawubungabunga gute twawuteza imbere gute aho rero niho twaje gukora ibyiciro bishingiye ku mibare icyiciro cya mbere icyiciro cya kabiri icyiciro cya mbere kikaba cyari icyiciro cyo kuvuga ngo ni abantu bari mu bukene bukabije mu ndimi z'amahanga twatwita abantu bari muri extreme poverty bari mu bukene bukabije icyiciro cya kabiri bakaba ari abantu bari abakene ariko bafite ubukene nanone bigaragara ko ari abakene bakiri munsi y'umurongo w'ubukene icyiciro cya gatatu kikaba kiri hejuru y'umurongo w'ubukene ndetse icyiciro cya kane kikaba ari abantu twumva yuko bafite ubushobozi ubwo byari bivuye kuri 6 bijya kuri 4 ubwo nyuma yaho niho twaje kureba usanga noneho uko tugenda dutera imbere ubwa mbere tukiri dufite ibyiciro 6 wasangaga ari ibyiciro biri mu baturage ibyiciro by'abaturage baheraho mu gufatanya mu kwiteza imbere mu kongerana ubushobozi kuba role model sizi ku muntu abyita ku muntu akarebera kuri undi ese mupiganye ko barimo gutera imbere urutoki rwo kurimo kuzamuka ngiye nakora gute byari ibyiciro bishingiye ku buzima bwa buri munsi bw'abaturage kubera ikintu cyo gutoranya abagenerwa bikorwa inzego zitandukanye yaba ari za leta n'inzego zitandukanye z'abikorera ku giti cyabo cyangwa za NGO imiryango yigenga itari ya leta imiryango itari ya leta za NGOs zatangiye kujya zishingiraho bizi ko turashaka gufasha bagahita bafata icyiciro cya mbere turashaka gufasha turashaka bitangira kuba noneho aho inzego za leta zimanuka zikajya gufasha bitangira kureba abaturage batangiye kujya bareba leta nk'umubyeyi nk'umufasha kurusha kongera kwishakamo ya spiriti cyake n'icyari kigamijwe yuko ahubwo ari twebwe baturage mu midugudu yacu dukwiye gufatanya naho ngaho byatangiye bigashingirwaho mu mashuri bigashingirwaho mu gutanga serivisi zitandukanye bigashingirwaho muri mitiweli bigashingirwaho mu gukonekitinga abantu ku mashanyarazi bigashingirwaho yewe byageze naho bishingirwaho mu gukusanya imyanda itandukanye iva mu ngo bigenda cya kintu twitaga kari programu zidufasha kumenya iterambere bigenda ahubwo biba
ibyiciro bigamije gufasha no guherwaho kugira ngo abaturage bagende bafashwa. Iyo mindset cyangwa iyo myumvire igenda ihinduka, ahubwo aho kugira ngo umve ufite ipfunwe ryo kuba uri mu bukene bukabije, abantu ahubwo batangira kwishimira kuba mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe kugira ngo abashe kubona za serivisi zigiye zitandukanye. Tugenda tugira abo bantu, hazamo n'izindi ngorane zitandukanye kugira ngo ubashe kujya muri icyo cyiciro. Hakaba hari ibyo ukwiye gukora kugira ngo ubashe kujya muri icyo cyiciro, kubera yuko abantu ariho babonagaho amahirwe cyangwa ubundi buryo butandukanye. Ibyo nicyo kintu cya mbere dushaka guhindura muri iri vugurura by'ibyiciro, byo kuvuga ngo reka ibyiciro byongere bisubire bibe ibyiciro by'abaturage, aho abaturage bagira wa muco wo gufatanya, cyane cyane ko twabibonye ubundi muri COVID, aho byagaragaraga yuko twese turakeneranye, mutoya n'umukuru akeneye undi. Turi buze gukomeza turebe imiterere y'ibyiciro by'ubu ngubu ndetse n'ibigenderwaho, ariko tugarutse ku bya mbere ibyabanje, reka wenda tugaruke muri Transparency International. Ibi byiciro uburyo inzego zibanze cyangwa se Roda isobanura ibyatumye bashaka kubigenderaho, mwe mu jisho ryanyu uko mwabonye ko umuturage yarakeneye kuhava, ko hari abantu bavuga bati giye nararenganye banshyira mu cyiciro ntarimo, ugasanga abantu bagenda babyigana bashaka kujya mu cyiciro cya mbere icya kabiri kuko ariho hari bukure ubufasha, ariko hakaba n'abandi bavuga bati giye nararenganye hari ibyo nashoboraga kubona batampaye, abana banjye ntibagiye mu ishuri cyangwa se ntibagiye n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Hari ukuntu mubona ko umuturage yabarenganye kubera imiterere y'ibyiciro by'ubudehe byari biriho? Murakoze. Ngira ngo dusubiye inyuma tukareba mu buryo bugari ibyiciro by'ubudehe nk'uko byatekerejwe bishingiye ku muco nyarwanda. Ndibuka kera ngira umwana mu cyaro, abaturage bageraga gutya yashaka guhingisha umurima akenga ikigage agahamagara abandi baturanye be bakaza umurima bakawuhinga mu kanya gatoya, umusaruro ukagaragara. Ibyiciro by'ubudehe rero nk'uko mugenzi wanjye Saidi yabivuze, bishingiye ku muco nyarwanda ni uguteraniga mu bitugu, ni ukugira ngo koko guhuza imbaraga kugira ngo iterambere ryihute. Kandi koko iyi ntego y'ibyiciro by'ubudehe nk'uko byanatekerejwe bigashyirwa noneho mu buryo bwa gihanga no mu buryo bw'iterambere igihugu cyacu cyifuzaga kugeraho, hari umusaruro tubona. Ngira ngo mbere y'uko ibyiciro bitangira mu mwaka w'2021, abakene, abanyarwanda bari mu bukene bageraga kuri 59%. Ibyiciro by'ubudehe aho biziye byagabanije ubukene bwaragabanutse hafi mu 2016-2016, ubukene bwaramanutse bugera kuri 38% hafi 39%. Urumva ko mu gihe cy'imyaka hafi 10 turi muri iyo gahunda y'ibyiciro by'ubudehe, harimo gufasha cyane cyane guterega mu bitugu abatishoboye, hari umusaruro ufatika byagezeho. Abari mu bukene bukabije nk'uko yatangiye abivuga byari ku gipimo cya 38%, ariko hafi mu 2016-2016 byari byaragabanutse turi hafi kuri 16%, ariko turacyafite urugendo rwo kugenda. Ibyiciro rero turiho dusoza ubu nk'uko watangiye ubivuga, nk'umuryango umufatanyabikorwa wa Leta ariko abaturage bagana cyane byaranenzwe cyane cyane banengaga uko abaturage bashyirwaga mu byiciro by'ubudehe, uburyo bashyirwagamo bashyirwaga cyane cyane ku bintu bigaragara. Rimwe na rimwe waba wambaye neza nk'uko kwanjye, niyo waba nta kintu kiri mu mufuka cyangwa utanariye, bakavuga baturiye hari ikintu afite, bakaba bagushyira mu cyiciro cya gatatu cyangwa se icya kane. Ariko by'umwihariko ubwo ahangaha ndiho ndatebya, by'umwihariko bashingiraga ku byo umuntu atunze, niba ufite inzu ntabwo hitabwagaho niba iyo nzu warayubakiwe, ese iyo nzu imeze ite, hari inzu nta nyakatsi ikiri mu gihugu cyacu, ariko hari inzu nanone za ziri ziciriritse utagereranya na za kadasitere tubona mu mujyi wa Kigali. Ibintu bipimo byashingirwagaho byatumaga rimwe na rimwe ujya mu cyiciro utagombye kujyamo. Ubwo natanze urugero rw'inzu, hari ubwo waba warayubakiwe kandi ari ubufasha, ariko abandi baje gushyira mu cyiciro cy'ubudehe bakavuga ngo afite inzu akavivura. N'ibindi cyane cyane by'umwihariko byatumye ibyiciro bitagera ku musaruro igihugu cyifuzaga, cyane cyane icyiciro cya kabiri niho habayeho kugenda biguru intege cyane cyane mu iterambere.
bya mbere nuko koko byanengwaga amazina ariko hari intambwe iyo kugabanya ubukene ku buryo bugaragara byageze ariko ibya kabiri bivuguruwe hajemo ibibazo cyane cyane bishingiye gukirwa mu kiciro cy'ubudehe udakwiye niba koko wari kugombye kuba mu kiciro cyagombye kuzamurwa ugasanga kubera ayo makosa cyangwa se yewe na ruswa ntabwo twatinya kwivuga kubera ziriya serivisi zahekeshwaga igiciro cy'ubudehe abaturage barabitubwiraga tukakora ubuvugizi yewe hari na bamwe baje kutureba rimwe na rimwe bakaduha amakuru bati hari umuntu uriho wahinduye icyiciro ushaka kujya muri iki cyiciro cyo hasi kugira ngo abone za serivisi ariko twabiganiraga n'inzego hari ubushakashatsi butandukanye twakoze itangazamakuru minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'abandi bafatanyabikorwa rero ayo makuru bagendaga nabo bayabona ku buryo mu mwaka w'2019 mu kwezi kwa gatatu igihe hatangiye gutekerezwa kuvugura ibyiciro by'ubudehe twashimira inzego z'igihugu cyacu minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu rota batumye imiryango itegamiye kuri leta na Transparency International Rwanda baradutumira turagenda turaganira tubagaragariza ibyo abaturage batugaragarije abashyizwe mu byiciro batagombye kujyamo wenda akajya mu cyo hejuru abakagombye kujya mu cyo hejuru kubera akantu inzego z'ibanze umuyobozi w'ibanze runaka yamubwira ati jya mu cyo hasi nibwo uzabona umwana wazigira ubuntu ibibazo by'abana b'abanyeshuri batashoboye kujya muri za kaminuza ndibuka bakibihekesha twize kwakira abana bagera kuri 50 kuri rya Transparency noneho ubwo ni ukuvuga ko ku bwanyu ibi byiciro bihindutse kubera ko byatsinzwe icyashaka kugerwaho kitagezweho we icya ntabwo byagezweho nkuko byifuzwaga ndakubwiye ngo niba twifuzaga kugabanya ubukene ku gipimo runaka ariko ugasanga intambwe twateye wenda bwaragabanutseho rimwe ku ijana urumva ntabwo iyo ukoze isesengura ntabwo uba warageze ku cyo wifuzaga ariko cyane cyane by'umwihariko bigaterwa n'ayo makosa yakozwe twasubiye inyuma rero twasubiye inyuma nicyo nari ntangiye kuvuga yuko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yatumiye abafatanyabikorwa bayo mudufashe dufatanye nta nubwo ari no kubafasha kuko turifasha turi abanyarwanda mureka dufatanye dushyire imbaraga twese hamwe turebe twegere abaturage itangazamakuru mwarahagurutse namwe mukusanyamakuru twamanutse hasi abaturage baranenga ubwa mbere ariko noneho batanga ibisubizo ibisubizo baravuga bati ntabwo twifuza ibyiciro by'ubudehe bihekeshwa za serivisi ntabwo twifuza duhawe amahirwe mu byiciro by'ubudehe bishyashya bishobora kuza hakaba ubufasha bukomatanije kugira ngo jyewe niba nari mu cyiciro cyo hasi ngomba kuzaba ndemera ko mu gihe cy'imyaka 2 nasinye umuhigo nkava muri icyo cyiciro ntabwo twifuza kubona cya cyiciro hari cyiciro cy'abandi bafashwa babandi bashoboraga kwihisha bakaza bakagishyirwamo kubera akantu batanze hashoboye kubaho icyiciro cyihariye byadushimisha babandi nyine bakwiye gufashwa nk'uko twatangiye tubivuga umuryango nyarwanda turi umuryango nyine mu muryango ubundi ufite imbaraga afasha umunyantege nke hari bamwe rero b'abanyantege nke n'ubundi tugomba gufasha abanyarwanda baravuze bati icyo cyiciro turumva ari icyiciro cyakwiharira byinshi batugaragarije kandi twashimira inzego zacu n'abadukurikiye mu biganiro ndiho mvuga ndababwira ngo mwaradutumye natwe turatumika twabigeje ku nzego tugashima ko uko babitugaragarizaga n'uko babyifuzaga ariko byateganijwe ariko noneho hagiye aracyakeneye ubukangurambaga kaba ariko turimo ngira ngo na mugenzi wanjye Saidi yasobanura ku buryo bwimbitse aha noneho tugaruke kwa Saidi muravuga muti baradutumye natwe turatumika hanyuma uyu munsi niba harimo amakosa yaranze ibyiciro by'ubudehe biriho bisozwa cyangwa bicyuye igihe hakaba harimo uburyo abantu bagiye bashyirwa mu byiciro ndetse n'imiterere yabyo mukavuga muti ibyiciro byagiye bihekeshwa serivisi iby'uyu munsi biteye bite ese umuntu yavuga ko amakuru yo gushyiramo abantu azatangwa ate ku buryo umuntu yakwizera ko noneho hatazabamo ruswa ndetse n'ikimenyane imiterere y'ibyo byiciro urakoze reka ngira ngo mbere y'uko njya ku miterere y'ibyiciro mbanze we nasobanure gatoya uburyo twageze kuri iyi miterere y'ibyiciro mugenzi wanjye wo muri Transparency namaze kubisobanura neza kugira ngo nk'uko twajyaga tubikora iyo hashize imyaka 3 gahunda za leta turazira tukareba aho zigeze tukazisuzuma ahari intege nkeya tukazikosora aho tubona dukwiye gushyira imbaraga tukazongera ikigamijwe ari uko twakongera iterambere ry'igihugu cyacu ariko cyane cyane rishingiye ku munyarwanda icyo gihe rero nk'uko yabivugaga mu kwisuzuma
twahamagaye inzego zitandukanye za leta zakoreshaga bino byiciro by'ubudehe byari biri ku bungubu cyangwa biri ku bungubu kuko turimo kuvugura twari twabonye ibindi tureba tuti mwabonaga gute amakosa arimo intege nkeya ziri hehe aho twashyira imbaraga ni hehe baratuganiriza tujya ku kindi cyiciro cy'abanyarwanda bari muri Zion Gios turaganira imiryango bose myinshi turahura baduha izo feedback baduha imakuru nk'ayo muri transparency batubwiraga hanyuma nyuma yaho tujya mu baturage tujya mu baturage abayobozi b'inzego z'igihugu cyacu ministre w'ubutegetsi bw'igihugu abayobozi batandukanye twegera abaturage kugira ngo dushake ibisubizo cyangwa twumve dutega amatwi niki twakora kugira ngo tubashe kuvugurura bino byiciro by'ubudehe bimwe yaramaje kwivuga sinza kubisubiramo bari bavugaga bati biragaragara yuko hari serivisi zitandukanye zageze zijya ku byiciro by'ubudehe kandi zitari zikwiye ikindi cya kabiri bakatubwira bati ibyiciro by'ubudehe ukuntu bingana uko ari bine hari ubwo usanga ari abantu batabona uburyo bajya muri iki cyiciro runaka kugira ngo babashe kuba bajya badaha n'umubare hari batubwiye bitandatu hari batubwiye atari ku bundi nandi kibazo byiciro bine bigumyeho bya ikingenzi ahubwo ni uburyo abaturage bashyirwa muri ibyo byiciro hari batubwiraga bati ariko wabikorana akayagira agace ka A kandi ka B bagendaga baduha amakuru turakusanya ariko nyuma yaho twaje kubonamo nk'uko yaramaje kubivuga tuti reka tugira ibyiciro bitanu ariko iki tugira icyiciro muri cya gatanu cyangwa nakwita tugira icyiciro cyihariye icyiciro cyihariye cyaho tubona ko uyu muntu uru rugo rukwiye gufashwa aho rero twaje kuvanamo ibyiciro hari byahindutse icya mbere nabwira bya icyahindutse mu byo turimo gukora ubu ngubu nuko tutakitwa icyiciro cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane oya icyiciro ubu dufite icyiciro cya A tukagira cya B tukagira D tukagira na E icyo cya E kikaba ari cya cyiciro tuvuga no ni icyiciro cyihariye none se wenda muri bukomeze kucyita A ngiye nkacyita rimwe undi akacyita B hanyuma B ikaba kabiri mwashatse kubitandukanya kugira ngo ugende bite ariko uburyo bugiye mu gukusanya amakuru twabonye amakuru menshi abaturage bifuzaga uburyo ibintu byagenda bikorwa rimwe na rimwe iyo twabaga twabaga umuntu ari mu cyiciro cya mbere hari ibyo mupiganye yavuze yumvaga ari icyiciro umuntu akwiye kwiberamo agaturamo akaboneramo ibyo akwiye kubona bakatubwira ati no ibi ntibikwiye umuntu niba ari mu cyiciro runaka akwiye guharanira akagira ishyaka ryo kukivamo koko hari ibipimo cyangwa navuga ibipimo runaka bihari iyo ubikoze ukabigeraho uva muri icyo cyiciro ugaharanira gutera imbere kugira ngo uve muri cyiciro runaka ujye mu kindi cyiciro kuvuga A na B turaba tutari ko kuki tuvuga umuntu kawe ari mu cyiciro cya mbere tukumva yuko ariho ahubwo akwiye ko muri yakaba afite imbaraga nyinshi koko n'umuntu wa mbere ubishyize mu buryo bw'amashuri cyangwa n'umuntu uteye imbere kuki twumva ko ari ukwiye kuba ari inyuma cyangwa ari hasi abandi bakaduha ibitekerezo abandi batari ko ubundi twabikoze iyo umuntu ari muri A ukazamuka ujya muri Z bigenda bivuga yo rwose nabonye A mba ndi umuntu usobanutse nibyo ngibyo ni ishyaka ese ishyaka twarizanamo gute kugira ngo haze ishyaka muri bino byiciro kugira ngo abantu biteze imbere ubwabo niho rero hari icyiciro cya A icyiciro cya A rwose ni abantu bateye imbere ni abakire aho ugenda ukabura uti uyu muryango ni abakire bafite ibyo bakeneye bafite ariko no gutoranya uburyo bakwiye kubaho butandukanye buruta ubundi bw'abanyarwanda bose ni ukuvuga ngo iyo umurebye ntabwo uza kumwitiranya n'undi muntu ntabwo uza no kumwitiranya n'abandi baturanyi mu bushobozi mu mibereho niho tuvuga tuti uwo muntu wo muri A wo mu cyiciro cya A ni abaturage bicara bakavuga bati uyu muturage rwose akwiye kuba ni umukire tumwita umukire noneho tukagira icyiciro cya B cy'abantu cy'abaturage twita abifashije ntabwo ari umukire ntabwo rwose ari umukire wavuga ngo ashobora kujyana abana be hanze kwiga afite choices zitandukanye ariko iby'ingenzi arabifite wa wundi ashobora uwo muri A ashobora gusagurira akiteganyiriza byinshi kubera ko yabibonye ariko uyu nguyu niwe warifashije ashobora kubaho ubuzima bwe ubw'ibyezi bishoboka rwose arabufite none twagiye icyiciro cya C ariyo tuvuga ngo ni abakene ni imiryango w'abakene umuryango w'abakene bazifite imitungo mike ariko badafite bafite n'imbaraga zo gukora bafite n'ubushobozi rwose iyo urebye ni umutungo mukeya
wakene no mukene uramureba ku rugo rw'ukuntu ruteye bafite ubushobozi bwo gukora ariko nabakene nibyo ho tuvugaho kugira ngo ndabyumvikane yagize ikibazo ashobora guhita yongera gasubira mu bukene bukabije kubera impamvu zitandukanye iyabonye ariko n'ubushobozi bumusunika ahita rwose asubira muri cyakiciro cy'abantu nakwita ko bifashije hanyuma ikiciro cya de de siyo mu kinyarwanda ni de cyangwa ni da ni da ni da nabakene cyane nabantu umuntu yagereranya nk'abantu batangiye kujya mu bukene bukabije buri muri extreme poverty nabakene cyane rwose iyo urebye nubwo afite ubushobozi bw'imbaraga ashobora kuba yajya gutera ibiraka yajya gukora akazi runaka ariko uramureba rwose urugo rwabo nabakene nabakene bukabije urabona ubushobozi bwabo rwose ntabwo uburyo abaho biragoye rimwe abaho ari uko abaturage aribo bamufashije aba nabakene nibo bantu tujye tuvuga tuti rwose bari muri extreme poverty none twaza kugira na cya cyiciro cyihariye cya e cya cyiciro cyihariye twakizanye mu nyuma y'ibitekerezo twabonye twabonye ariko ko hari abanyarwanda bakwiye gufashwa hari abanyarwanda bakwiye kwitabwaho na leta ubuzima bwabo bwose nazava muri ubwo buryo tuzaba tugira imana ariko ntago mwiteganya migambi ryacu dutekereza ko umuntu koko azivanayo wenda abana babana bashobora kuzavayo bakaba bakagira ubuzima abo ni abantu usanga bitewe n'imyaka yabo ariko nta handi hanafite icyakura abo ni nabameze bate nabantu bari bafite imyaka ku myaka 65 kazamura imyaka yabo nta mbaraga gifite zo kubasha gukora ariko nta nahantu na hamwe ashobora kuvana undi mutungo wamufasha ariko dufite n'imiryango mu Rwanda buriya y'abana birera wa mwana akwiye kuba ari mu ishuri akwiye kuba arimo kwiga nta handi hantu avana ubushobozi nta handi hantu nta kindi kintu yavanaho icyamufasha uwo muryango rwose twaba tuti ukwiye kwitabwaho ugafashwa ni inshingano ya leta ni inshingano y'abafatanyabikorwa kugira ngo twite kuri uwo muryango nabandi bantu bafite ubumuga butandukanye afite ubumuga rwose adashobora kuba yagira icyo akora kandi nta handi hantu cyangwa afite indwara nakwita kronike ugasanga muri uwo muryango rwose nta bundi buryo bubaho bwo kugira twavuga tuti icyo cyiciro twita e ni icyiciro abanyarwanda leta abafatanyabikorwa tubona yuko dukwiye gufasha abo bantu kugira ngo babashe kubaho ubuzima bwa buri munsi ni nacyo cyiciro tujya tuvuga kirugo iyo batabonye ubufasha urwo rugo rwose ntabwo rubasha kubaho neza nibyo njye navugaho muri rusange ariko tugenda tuganira mu byo mwavuzeho yaba mwebwe muri Roda ndetse no muri Transparency hagarutswe ku mbogamizi yuko ibyiciro byabanjirije ibigiye gushyirwaho uyu munsi uburyo abantu bagiye babishyirwamo ndetse n'ibyagiye bishingirwaho mupiganye yavuga ati ugasanga abantu barashingira ko umuntu afite inzu bakandika gusa ngo afite inzu yabigiye kugwa cyangwa se yaravuyeho urugira umwe ariko ikitwa inzu ese uyu munsi abantu barashingira kuki niba badashingira ku mutungo nk'uwo nguwo hanyuma ikindi muza guhita musubiza ni kijyanye n'abantu bashyira abandi mu byiciro muravuga muti abaturage baricara baturanye cyangwa bafata umuntu baturanye bamushyire mu byiciro bye cyangwa mu cyiciro bakurikije uko babibona kandi mu byo Transparency ivuga ndetse n'abandi benshi batukurikiye bazi ni uko iyo ufasha abantu byanze bikunze ugaca uruziga rw'abantu 50 bahita bitoramo uri bugiye mu cyiciro cy'abakire ugeranje nabo hanyuma bakanitoramo n'ujya mu cyiciro kiri hasi y'abandi ninde uzashyira abantu mu byiciro bizakorwa bite ni ibibazo bibiri ariko kamere ku cya mbere nicyo kiza kiryoshye cyane ninde uzashyira abaturage mu byiciro nababwiraga yuko kimwe mu bintu dushaka ko byanahinduka nuko nta wundi muntu ukwiye gushyira abaturage mu byiciro ahubwo abaturage bakwiye kwishyira mu byiciro ni ukuvuga ngo umuryango ukwiye gushyirwa mu cyiciro n'abaturanyi be bari mu isibo n'abaturanyi be bari mu mudugudu bikorwa gute bikorerwa mu isibo bikorerwa mu nama mu nteko rusange y'abaturage nyuma yo kubasobanurira ibishingirwaho kugira ngo umuntu abe mu cyiciro cya e nari maje kubisobanura ni wa muryango ufite udafite ikintu na kimwe gishobora kuba cyabazanira ubushobozi mu rugo
ariko nanone bikaba biterwa nta n'imbaraga nta bushobozi nta mbaraga zo kuba yajya gutera ibiraka kujya gukora kandi kantu ashoboye ibyo ukaba bishingirwa ku myaka ye biterwa n'ubusaza ni incike kandi nta nana avana wenda abo ngabo mu kiciro cya A biroroshye biranashoboka ariko mfite impungenge kuri wa muntu wo mu kiciro cya B ikiciro cya C abo bantu nibo basa naho bateye impungenge buryo babijyamo aha abantu ntibazongera bakabyigana bavuga bati ni banshyira ariya oya birasobanutse birasobanutse babu navugaga nuko wari uvuze ikiciro cya A kirasobanutse niba tukemera ko gisobanutse reka dukangure abanyarwanda ko gisobanutse abazajyamo ari abo ngabo bakwiye kujyamo icya A icya A nacyo nakubwiye yuko nabakire ntago umwitiranya ni umuntu ufite ubushobozi ni umuntu ufite umutungo ni umuntu ufite n'amahirwe yo kuba yakituragiriza uburyo abaho ahaba hatandukanye uburyo yigishamo abana bi mu buryo butandukanye akaba yavuga ati nubwo igihugu cyashyizeho nine basic education ariko abana wanjye ntago ariho bazajya ariko urumva ibyo byose ko umuntu atekereza ntabwo ubwo mwari mugerageje mugiye gusubiza cyakiri nabajije mbere cyo kureba ibigenderwaho imigambi mfite mu rugo rwanjye nuko ntekereza kuzajya n'abana iburayi ntabwo abantu babihera ngo babashyire mu kiciro ahubwo bashingira kuki ibyo nagusobanuriye nagusobanuriye ibishingirwaho uburyo kugira ngo umuntu abashe kujya mu burayi cyangwa abashe gukora nuko hari ibyo yinjiza hari ibyo yinjiza ibyo winjiza nibyo bigupermita cyangwa bikwemerera kugira amahitamo atandukanye ariko tubishyize mu kinyarwanda cyoroshye ntabwo umunyarwanda ngewe nawe namupiganye abanyarwanda kumenya ngo ariko umukire hagati yacu na nindi bafite baraziranye mu mudugu wacu turaziranye tuzi uburyo mbaho tuzi uburyo ibyo ninjiza tuzi ntago abaturage wenda twebwe hari ubwo tubiganiraho n'itangazamakuru ariko ugeze mu giturage koko ejo twakoze igerageza abaturage barabizi baraziranye hagati yabo baraziranye upfa kuba gusoma maze kubasobanurira ibiherwaho ibishingirwaho turimo gukora mobilisation turimo gukora ubukangurambaga ahantu batandukanye kugira ngo tugende tubasobanurira buri cyiciro nk'uko nagiye mbivuga ikishingirwaho muri buri cyiciro reka twihute mu bizagenderwaho byagaragaye harimo ko nibura abantu bari mu cyiciro cya A ari abantu bashobora kuba binjiza amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 600,000 hanyuma mu cyiciro cya B bakaba ari abantu bashobora kwinjiza hagati y'ibihumbi 65,000 n'ibihumbi 600,000 aba bantu murabona baturanye umuntu winjiza ibihumbi 75,000 murumva yegeranye cyane n'umuntu winjiza ibihumbi 590 urakoze cyane reka wenda musobanurire kugira ngo ubyumve buriya mu Rwanda iyo uvuze ngo ibihumbi 650,000 ku mwaka aba ari nk'amafaranga agera kuri miliyoni hagati ya miliyoni zijwe na miliyoni 8 miliyoni umuntu winjiza miliyoni 8 ugereranyije ubungubu GDP yacu twereka yuko umuntu yinjiza average cyangwa muri rusange umuntu yinjiza amadolari 800 amadolari 800 ni ukuvuga ngo wa muntu yamaje kurenga arenga yongera arenga cya kigereranyo rusange cy'igihugu ni umukire uwo muntu yinjiza 600 uwo muntu yinjiza 650,000 kuzamura noneho iyo narebye noneho twavuga tuti umuntu yinjiza 665,000 ni umuntu ki nushaka uyambariye mu gihe cy'umwaka ni umuntu byibuze winjiza 700,800 ibihumbi 780,000 ni wa muntu tuvuga tuti yamaje kugera kuri rwa rwego igihugu kirimo kubona yuko uwo muntu yamaje gufata standi yo kuba yanarenga hagakomeza ni ukuvuga ngo uwo muntu twebwe icyo tureba ntabwo turimo kureba ngo hagati ya 65,000 na 600,000 ese baregeranye kuko twebwe ni itsinda ry'abantu bafite ubuzima basangiye bashobora kuba bahuriraho hari byinshi bahuriraho ariko hari n'ibindi bashobora kuba batandukaniyeho rero iyo tuvuze ngo cyiciro runaka ntabwo ari abantu banganya ubushobozi neza neza ahubwo ni abantu bafite amahitamo yenda kwegerana ni itsinda ry'ingo zegeranye ziri aho ngaho nicyo ngiye nagusobanuriraho ariko ntuye twajya no muhanda ukaba iyo ubishyize mu mibare wenda nk'uko abivugaga nk'umunyamakuru kugira ngo usobanukirweho ku buryo burushijeho ugereranyije ibyo bipimo nari nguhaye ikigereranyo cyo kuvuga ngo ariko 650,000 biva kuki ugereranyije n'umutungo ugereranyije n'ubukungu bw'igihugu bishatse kuvuga iki rwose 650,000 nkwijana miliyoni 7 aba yamaje kurenga cya gipimo cy'ikigereranyo dufatiraho mu Rwanda murakoze cyane ntabwo tuza kubigaruka kuko ubwo ntabwo byasizwamo uyu munsi ahubwo reka turebe hari cyavuzwe cyuko ibyiciro byari biriho uyu munsi ndetse n'ibyabibanjirije byagiye bishyirwaho bigerekwaho na serivisi
umuntu ashaka kwibaza ngo mbese niba ibyiciro tugiye kujyamo ubu ngubu bitazaherekezwa na serivisi bizaba ari byo gukoresha iki ndumva reka duhere kuri mupiganyi hanyuma muze gusoza murakoze cyane kandi kashimire na Saidi wasobanuye ku buryo bwimbitse ibyiciro by'ubudehe iyo tuvuze icyiciro ni ukuvuga ngo aba ni benshi mu ndimi z'amahanga abantu bari muri hagati y'aha n'ahangaha ni ukuvuga ngo ntabwo aho ngaho muri icyo cyiciro harimo abantu batandukanye bafite ubushobozi bushije ubw'abandi ariko ibyibanze muri iki cyiciro barabibona niho yatangiye asobanura kiriya cyiciro cya mbere cya A cy'abakire ni abakire ariko bakire nanone hari umukire n'umukire ubwo natanga urugero ingero ni nyinshi ibyiciro by'ubudehe rero tubibone nk'uko byanagarutsweho n'abanyarwanda bavuga batanga ibitekerezo ntabwo tugombye kubireba mu ndorerwamo yo gufashwa turabireba mu ndorerwamo yo kugira ngo igihugu gikore igenamigambi rishingiye ku bushobozi bw'abanyarwanda birumvikana ko igihugu nikijya gukora igenamigambi kugira ngo gikure abanyarwanda mu bukene nta imbaraga nyinshi kizazishyira kuri ba bandi bari mu cyiciro cya D na C na B nabo bakeneye gukomeza bazamuka kugira ngo kuko ariko bo aba A na B ni abafatanyabikorwa ba leta kuko uko ndiho nkureba byibuze uzaba muri B cyangwa muri A ubu wamaze kunshyira mu cyiciro cyane nanjye ubwo kwishyira muri B cyangwa A kubera turi abafatanyabikorwa ibyo ari byo byose ushobora gutanga akazi ushobora guha akazi nako mu rugo ushobora gufasha wa muntu wo muri cyiciro cya D ushobora kumugira inama burya gufasha ntabwo ari ugutanga amafaranga ushobora kubera umuntu aba asobanutse ushobora kumugira inama ukamubwira ngo nukora ishoramari cyangwa se nukora kuri ubu buryo uzikura kuri urwego uriho ibyo byiciro reka tubirebe mu buryo bw'igenamigambi ariko turatekereza ko igihugu kizashyira imbaraga cyane nabyo na RDA ikora by'umwihariko bariya bari mu cyiciro cya D n'icyiciro cya C aba ebo barihariye bo twese nk'abanyarwanda duhamagarwa kubasanga tukabafasha tugomba kubegera tukabasanga tukabafasha ariko nanone bisobanuke neza kuko maze kujya mu biganiro bitandukanye aho bamwe batekereza ngo kujya muri E ngo ni ukubura umukecuru uri umusaza hari ibi impamvu nyinshi zigombye kubituma ariko umusaza cyangwa umukecuru ufite umwana nka Apollinaire ufite umuntu nka Saidi cyangwa nawe ntabwo umusaza ababyeyi bacu bagombye kujya muri icyo cyiciro cya E kuko turahari kugira ngo tubafashe turabafatanyabikorwa ba leta ariko icyo cyiciro kigombye kujyamo wa wundi udafite kivurira udafite umwana umufasha udafite umuryango umufasha ijisho rye ateze amaramuko ye kuri leta leta rero ni izo mbaraga zishyirwa hamwe leta ni twebwe abaturanyi tubana n'uwo muntu icyo cyiciro uwo muntu aba agombye gusobanuka neza ku buryo batazongera kugenda abantu basunika babyigana muri icyo cyiciro kandi abagombye kukibamo ari babandi bihariye ya Saidi yasobanuye babandi b'abakene abari mu bukene bukabije abari mu bukene bukabije bari muri kiriya cyiciro cya D bafite imbaraga ariko nta kintu bafite binjiza abo ngabo rero leta nka gahunda zihariye za RDA n'uturere by'umwihariko nizo ziza zibafasha kuzamuka ari gahunda zikomatanije zishobora kuza gufasha uriya muntu ariko atari kumuha ngo turaguhaye ari ukuvuga ngo turagufashije ngo wifashe nawe uzafashe abandi akaba ari naho na bamwe mu banyarwanda batubwiraga bati ngewe ndi muri icyo cyiciro nkabona ubwo bufasha butuma nikuraho ndi njye nta nubwo nahamara igihe kinini nahamara byibuze imyaka ibiri hasi n'umuhigo icyo kintu ni ikintu batugaragarije ntabwo ibyiciro bigombye kuba ahantu leta ari nk'ikamwa idateka kuko nanone tufashe leta nk'ikamwa idateka na byo aba bandi ba mu cyiciro cya E twifuza ko yafasha ubushobozi bwashira ntishobore kubafasha ibyiciro rero reka tubirebe mu buryo mu ndorerwamo y'igenamigambi yo kugira ngo abanyarwanda dushobore
guteranira mu bitugu. Aha, murakoze cyane. Hanyuma tugana ku musozo, turagira ngo dutekereze umuntu ashaka kuvuga ati ibyo byiciro biri kuvugwa bizaza ryari, bizatangira gukurikizwa ryari, ese bazabidushyiramo ryari cyangwa tuzabyishyiramo ryari, kuko birumvikana ko abaturage aribo bazagenda babyishyiramo. Gahunda y'ibyiciro bishyashya imeze gute, bizatangira kohezwa ryari? Saidi, murakoze. Nkuko warumaje kwivuga, gahunda ya leta nuko mu kwezi kwa 12 buri munyarwanda wese akwiye kubaza icyiciro cye gishyashya. Hari gahunda zitandukanye zirimo gukorwa, yaba ari ubukangurambaga nk'ubu ngubu, ariko n'amahugurwa ku nzego zitandukanye. Ubutegeze ku rwego rw'amahugurwa ku rwego rw'akarere n'umurenge, turimo guhugura, tuzahugura abafatanyabikorwa batandukanye, yaba abo dukorana mu nzego za leta ku kagari, ku mudugudu, bamutwara sibo, ndetse turimo no guhugura abafasha volunteers, abakorerabushake kugira ngo bazadufashe muri gahunda itandukanye. Gahunda yo gushyira abaturage mu byiciro ni muri kuno kwezi kwa 12, kugira ngo byibuze tuzabe dushojeje buri uyu mwaka dufite buri munyarwanda wese azi icyiciro cy'ubudehe. Ni gahunda turimo gukora kandi turimo kugenda dushyira mu bikorwa uko twari twayiteganyije. Turibwira yuko mu kwezi kwa 12 nta munyarwanda uzagutaza icyiciro cy'ubudehe. Tugana ku musozo kandi ngarukiye kwa Mupiganyi Apollinaire, umuyobozi nshingwabikorwa wa Transparency Rwanda. Hari utumwa mushobora gutanga mukavuga muti nyaboneka dukurikije ibyo abaturage badutumye kandi tugakurikiza amakosa agiye akorwa mu byiciro byabanje, aho abantu mwavuze ko hagiye hanuganurwamo na karuswa, uyu munsi muraha abaturage uwe butuma. Ngira ngo ubutumwa nabaha ni uguhamagarira abafatanyabikorwa bose b'inzego z'igihugu cyacu, imiryango itegamiye kuri leta, itangazamakuru n'abandi bafatanyabikorwa, kugira ngo koko dufashe mu bukangurambaga. Icyo nicyo cya mbere, umunyarwanda yumve yuko ibyo byiciro by'ubudehe ari biri mu nyungu ze ubwa mbere, kandi noneho yuko ibiriho bishingirwa mu by'ukuri amakuru atanze nk'uko asabwa ari ibintu byazafasha umuryango by'umwihariko kwikura ku rwego bariho bakazamuka ku rundi rwego, n'igihugu muri rusange kurwanya ubukene bukabije n'ubukene turiho tubona bukihari mu muryango nyarwanda. Murakoze cyane Apollinaire Mupiganyi, ukaba umuyobozi nshingwabikorwa wa Transparency Rwanda. Murakoze Saidi Sibomana, akaba umuyobozi w'igenamigambi muri RODA, igenamigambi ry'inzego z'ibanze. Hanyuma dushimire namwe abakurikiye BTN TV babanye natwe muri iki kiganiro. Twizere ko mwize kandi mukaba mumenye byinshi. Icyo tubahamagara nuko nyaboneka mukurikire gahunda masibo yanyu mu midugudu, kugira ngo ejo hatazagira umuntu uvuga ngo barandenganyije, banshyize aha, ntibanshyira aha. Kandi nanone uko byumvikana, reka igiciro by'ubudehe bireke kuba inzira yo kwigira abakene, kugira ngo tube dushake indonke cyangwa twumve ko turaba gufashwa, ahubwo bihindura isura, bibe urwego umuntu wese uri kuri A ashake kuzamuka ajye kuri D, uri kuri D azamuke nawe azagere kuri A. Tubashimiye umwanya wanyu mwaduhaye mu kiganiro cyacu. Hanyuma agiye oyowe iki kiganiro ndi Jean de Dieu Byukusenge, babwire ngo mukomeze kunogerwa n'ibiganiro bya BTN uko bigenda bikurikirana. Umugoro wa mwiza.